Manzi ureke, manzi ureke mama. Mama, manzi ureke. Mama. Manzi ureke mama. Manzi ureke basi. Reka twumvikane basi. Reka twumvikane mama. Reka twumvikane. Reka twumvikane. Reka twumvikane. Basi reka uri inkoni. Je bino bintu. Oya mama, nukuri murekure. Je ibintu sinzi ko nzobivamwo, je bino. Je kuguma ntugana. Mbana n'umugabo. Niba none bimeze bite? Isaha yose kuba uhora urira, byagenze gute? Nta munsi n'umwe ndakubona unezerewe, nta munsi n'umwe ndakubona utuje. Isaha yose uba uri kurira, sinzi uko byakugendekeye. Byagenze gute? Njyewe kandi akubarira, njyewe mama wanje yari mborego, umusaza wanje yiga amashuri, maze rero kubera musaza wanje umunsi baruhutse ku ishuri akagenda kwihigira amahera, maze rero mama wanje akagenda akayatura aho yayabitse akayanywa. Mama rero agenda kunywa n'undi inshuti yiwe, aca aragira ute, araza aragunga aragwaye, maze rero aca ashitse muhira aca arapfa. Na musaza wanje kubera n'umujinya wiwe agize ute, aca araza agwa kuri ya nzoga arapfa. Nuko Debo, ngaho nyine mbwira, unangirire uko byagenze, uko byatangiye n'uko byahendeye, menye inkuru iyo ari aho n'aho n'uko umuntu yabigenza. Njyewe kandi ndakubwira uko byagenze. Gumana nanjye kuko umunsi ukuze aba muri njye zikigera umwe ntawe ukikiki iyo yo n'abana. Gumana nanjye, gumana nanjye, gumana nanjye kuko umunsi ukuze aba muri njye zikigera umwe ntawe ukikiki iyo yo n'abana. Gumana nanjye, gumana nanjye, gumana nanjye kuko umunsi ukuze aba muri njye zikigera umwe Nabura amahera yawe. iyo yo n'abana. Gumana nanjye, gumana nanjye. Je ibintu nabyo ni ukunyemera. Je uzura amahera nakure yose, uzura uyanywa, uyanywa, uyanywa. Iyo ushaka kunywa. Wagwagwawe, urambwira ngo ngwiki? Reka, reka, manzi ureke mama, manzi ureke mama. Mama, jewe ubona bino bintu nzobivamo kweli? Kuko umunsi, manzi ureke, manzi ureke mama. Mama, manzi ureke. Mama. Manzi ureke mama. Manzi ureke basi nkwereke. Reka twumvikane basi. Reka twumvikane ma. Reka twumvikane. Reka twumvikane. Reka twumvikane mama. Basi reka uri inkoni. Je bino bintu. Oya mama, nukuri murekure. Je ibintu sinzi ko nzobivamwo, je bino. Je kuguma ntugana. Mbana n'umugabo. Nk'ubu urabona ngenda ibwira uguhoza ubu mukuru wanjye agiye gukora, sinzi nimba yanakabonye. Basazana n'akumbati kamwe konyine tukagabure tukarya, sinzi nimba yanakabona. Ese mwana wanjye, uragira ngo ngire? Urabona ko ntashoboye kujya guhaha, ndashaje. Abo bagiye nibo bamfashaga, none wagira ngo ngire nte ngewe? Ihangane, wenda turagira, wenda barabona ahantu bajya gusaka bakazana umuzungu nawe ukarya. Nyabusa, nanjye ndababaye kuba udafite icyo kurya. No kubona mukade mama yapfuye na papa agapfa, ubu tukaba tudafise n'icyo kwambara, mama akaba yadusezeranyije ko mukuru wacu ari we azoturera, nawe nakazabona aho agiye gukora hose arakabura. Ubu se tuzoguma muri ibi? Yewe mwana, reka tuze kubana bene nyoko, dusezerane, dukebe kuri ka kabanza kacu tugurishe, cyangwa ka so yasize, noneho tugurishe mubone icyo murya, kuko nanjye nta ntege, murabona uko nashaje, simfite ukuntu nabahahira. Akabanza ndakaguza. Mama yamfasha mbona akaba nabonye n'umwumbati. Twa twakoze vuba nitubwe tutugurishe none umujinya. Mwakabonye none Akazi. Kamutaza n'icyo kurya. Wakabonye. Amafaranga uyu munsi yabuze muka. Twahinze bose yanga kuduhemba, aravuga ngo dusubire ejo tumuhingire kugira duhembe. Ahubwo ma nukuri je nobona tujya tubara tukagenda tukaguca tukagenda tukagura agatoki. Bankubwire, navuganye n'uyu mwana turuzuzanya kuko dushobora kugurisha karya kabanza, nubwo baduha miliyoni se mugatangira mukabona agashoro, imwe tukayirya, indi mugashora mukajya kumudara mugacuruza. Oya mukareka ndakubwira, urabona nkajya turagatera tugakuramo uduharage, utugori, ese ntitwatugurisha amafaranga n'umushitsi araza akongera akagenda. Ahubwo technique ya nyuma muhareke ivoka ry'imbwa rikoroka rihiye. Mukadireka, njyewe nabonye akazi ko gukora utarinda kwivuna, ninjya gukora nkabona nyine ndabonye nzabasindikira. Reka ibyo tubireke, njye manze njye kureba niba mwatetse jose tuvaye ibyo kutwarira so duhuye. Usange wakoko isafuriya tubivanire ndakwereka. Ibintu debo. Soko wama widoga buri munsi. Oya, je ubu ngiye kuva mu nganda bava impande. Jibi ntabyo ntabwo nabyemera. Je nze ndakorera kwanza, mama ari hehe? Yagiye mu kabari kiwe, nta byiza akazi akora. Je none amahera nasigaje nsanze yatwaye, urumva nejo ubundi aheruka gutwara imitwaro ingahe yanje itanu nari nasize ku ruhande kugira nzoze ndagira ndango utugambi, none n'ubundi yasigaye yatwaye. Je ubona nzobaho gute? Hinga tumurindira aze tuca tumukora akakoryo tutamugaburira, kandi nabyo byaca aza kubona. Je ngiye kubahunga nigiye. Je na bino bintu navyo n'ubundi nakoze ikosa je kungana nk'uku n'umugabo, umusore w'agasuguru hamwe je nguma nicaye ngaho kwa. Je ngiye kwigira nze gupagaza, je ubona no bivamo. Mana, reka ngire njye mu mujyi pe. Nk'ubu mukuru wacu uko agiye. Kuri Liliane, urabona. Uradusize. Ngiye mu mujyi. Uradusize. Zana tugutwaze, zana tugiye tuguherekeze. Ubwo ni mukade tuzamutunga gute? Tuzamutuma mukande muramushobora. Ikintu mba wowe uyazige nawe uziyitone niwe mukuru usigaye muri uru rugo, nutiyitabye Kuba mukuru none nk'umugenzi kiriya gisozi bamakazi zirashyira ibintu mu mutwe wa twama mukobwa. Tukiduga njyewe nawe turi kumwe. Nani impamvu baduha akazi, wibuke niyo tugiye njyewe nawe yuko atakazi nayo cyangwa ko twari duza nka atakazi gahari. Njyewe reka kumwinjira, ndagiye. Kuri Liliane njyewe. Ubu uragiyo turajyana namwe. Cyane Liliane, nukuri mukade arashaje, twebwe ntabwo tubwira muhore ngo baduhe akazi. Nze muziki byo kubabwira, mwiyiteho, mwite no kuri mukade, kandi mutabishobora utiyitaho Imana ntabwo imufasha. Ariko nyine nawe Imana nugera ifasha uwifashije. None basi na turabizi ikibazo tekeza kudugura uriya musozi uri umwana mutoya. Muzawuzamuka ko wamuzamuka turi babiri ko twaba tuwuzamuka. Impamvu babura najya amahanya abiri tuyazana y'igitoki ngo ni igitoki, umenye yuko kweri baduha ari uko turi benshi, ariko ndi umwe ubwo si nk'uyu nguyu ko wazamuha akazi. Nanjye sinifuje kubasiga n'agahinda, ndi kureba ukuntu mubayeho, mwareba nk'ukuntu tubayeho, nkabiga nkabibura. None se ubu ngubu ko ugiye, twebwe tuzobona ingene tubaho? Muzobaho da, muzobaho pe. Ubu nyine ko kuragiye, basi tubabarire ntudusiga haririya n'ukuri. Basi dusigira n'igihumbi tugenda. Ndoze nta n'igihumbi cyo mfite, ahubwo bye. Shaririya nireka kudusigura. Sawa, urugendo rwiza katwisubirira inyuma, sawa. Bye. Kwawe navukiye mu bitoke, murira mu bitoke, nta mpamvu abana boza bambuza kunywa urwagwa nza. Musororeye, ndabuze amafaranga, umuhungu wanjye arapfa. Ntabwo nagiye kuyabonera, nta mpamvu ngiye kumukomesha, naramubyaye. Nanjye mpagasize amafaranga yose, mpagasize ngiye guta ndayandura ndayama. Umushera, umuhungu wanjye arapfagasa. Amafaranga. None Deba kumurara n'ibiki? Mama arankubise, utwaye ya mahera. Ibintu ibintu yatwa kumengo. None reka ndakubaza, jene nahinduye kuya yahabonye aho nanayageze. None zahaze unyegeze amahera. Je nanje ubu ibi ntabyo novamo, ayasigaye je nanje ngiye kuyanywera. Oya bebe, oya bebe. Ngiye kuyanywera. Umuyobozi wagiye kugurisha amarondasha. Ibintu ntabyo nokumera, ayasigaye je ngiye kuyanywera. Ubu ni umwanzuro nafashe. Oya bebe. Wowe guma ngaho, ndaje. Musaza wanjye kuvuga barapfuye. Liliana agiye atabizi, nawe ntabyazi, ariko ndebera kweri. Twe muri twe kumwe tubizi ahangaha muri iyi nzu, ariko aciye agenda. None nk'ubu kweri yagiye, ubu araza arishika dutuka ngo Liliana ari hehe? Ni ukuri Mana, tugire kubura ibyo kurya, tugire kugira ibibazo, ariko Mana, basi Mana duhindurira amateka. Ni ukuri Mana, ni ukuri Mana, Mana kakuduterana, nta kintu twagukoze kweri wa Mana. None mukuru wanjye wari mukadaka tukareba niba amaze kurazi yuko ko mukada yarangwaye, naho Imana yonyine yabizi ubuzima tugiye kuba. Ego, ni ukuri ndabizi, ahubwo njyewe mfite ubwoba bwa mama. Mukara yagiye avuga yuko arwaye malariya, kandi sinzi ahantu yagiye. Yagiye atazi ahantu yagiye. None kweri nk'ubu ibi bino bintu wumva koko bizogenda gute? Naho ubundi ho Imana yonyine yazi ubuzima hacu, Imana niyizi ahazaza hacu. Ibyo byonyine wari kubireba. Ahubwo se ubu se mukada yagiye, Mana? Ndega nanjye ni mukara Liliani yagiye atazi mama. Yagiye Liliani atarava, ariko aroga rero aca aragenda. Nanjye mfite ubwoba bwa mama, araza adutuka ngo Liliani ari hehe. Yemwe bakobwa, umuntu anguriye agashino mu njagira aho njya kuryama, amenya nasinze. Kumbe mama twari twaguhiye. Muri amenya nagwa we, umuntu anguriye ubushera mu njagira aho ndyama. Icara, ndaje baraje bakazana. Ndakazaruzwa. Icara nyine, baraje bakazana. Umuntu anguriye ubushera, abana banjye, umuntu anguriye ubushera numva nta nanjye mfite. Ntugure agashira none. Ninde nyine kuguriye? Mbwira. Umuntu anguriye ubushera, turahuye. Sasa vuba. Mu njagira aho ndyama we. Tugende. Gira icyo dukorera mama, ko tuzoguma mu yindi ngewe kugeza igihe. Njagira aho ndyama, umuntu anguriye ubushera. Tugende mukade. None kweri nyine none ko utambwira umuntu akuguriye ubushera? Umuntu anguriye ubushera, cya kigore gitukura. Mukade, abantu batukura ko ari benshi. Bijya rugore rutukura runini rwari rwambaye agashabazi mu nyaragawa ndyama ngeze hasi. None manu ubaye Ngeze hasi. Mukade. Nanyarotse we. None nkaho umuntu aramenya ubaye nyine se akuguriye ubushera? Umugore amuha. None mukade, none ninde yakuguriye? Vuga yo. None mukade, vuga n'ukuri umuntu yakuguriye. None mukade, nufu yo. None mukade, yakuguriye none? Urugore rutukura. Ariko twanyoye, ariko twese twagwaye, numva mu nda ndiko ndaribwa mu nda, biko biranyikagura yo, ndapfuye. Wihanganye kweli. We Debora, nibiki ngaha Mama yapfuye. Yapfuye? Oya, oya, aryamye yasinze ya nshira icupa yanjye hano imenyetse aha igihugu cyo mama, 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 mama anumva. Oh, mama yapfuye yo mama. Iwaragi bamenye nga makajya gabuni nkwereke ndamurebere. Arasinda mara amahera yanjye. Ayo warajyanywa meze neza. None mukanda ariko sha mukande wanyegeje ibanga rinini ariko mana kuko mana kuko twese twagukoze iki? Abandi bantu bahereza amahirwe twebwe Imana bakire kudusiga tugiye no kugwaza ariko mana Imana wese kutwibagirwa koko. Mbese umugabo wabaye iki? Twese n'amazi yo kunywa. Mbese wabaye iki? Ese mukaba wabaye iki? Mukatora ya mazi. Muka, reka kumukoma. Muka, mukande. Yo, mukande. Sinzihanganira n'umurimo. Together we can.